Reka tubanze tubasuhuze inshuti zacu mwese dukunda aho muherereye hose, twizera ko kandi mumeze neza cyane, ari nako tubwira nyine wa wundi ushobora nawe kuba ari mu bihe bitamworoheye, tumubwira ngo nawe nakomere niyihangane. Hanyuma iyi ni OTC Group TV, kandi tukaba tuba tugarutse mu makuru abatandukanye cyangwa se ibyegeranyo by'amakuru bitandukanye, aho tukubwira ngo wowe wamenye umushinga wa Pinet Work, iki ni igihe cyiza cyo gukomeza gukurikirana amakuru atandukanye avugwa kuri wo, cyane cyane ko keshi dutekereza ku rugendo turangije atari rwo dusigaje kuri uyu mushinga, ugereranyije naho ibintu bigeze, ugereranyije n'ibikorwa biri gukorwa, ugereranyije n'imirimo yose igaragaza ko yari umushinga abantu bakwiye kugirira icyizere. Kabone nubwo muri Afurika dusa nkaho bamwe tutabyumva cyane nk'uko tubona abandi babyumva, iyo ureba mu bihugu bya Indonesia, Ubushinwa, za Vietnam n'ahandi, ubona ko ari ibihugu nyine biba byarafashe umwanya wabo, birimo abantu baba barafashe umwanya kandi n'igihe n'amafaranga kugira ngo uyu mushinga bawamamaze kandi noneho bawukoreho cyane nk'umushinga wabo. Yes, rero mu nkuru yacu ntoya y'uyu munsi ku itariki 8 z'ukwa 8 umwaka w'uracyari wa 2023, twifuje kuba twaganira kugira ngo turebere hamwe ngo mbese koko kugira ngo uyu mushinga wa P Network ndetse n'ibiwubakiweho byose n'ibiwugize bibashe kugira agaciro, bibashe kuzagaragara ko ari ibintu bizagera ku ntego, niki gisabwa? Reka turebe ibintu byibuze wenda bitari hejuru y'icumi, ariko tuze tubigarukaho. Bo, icya mbere, uyu mushinga wa P Network dushobora kuvuga nuko ari umushinga mwiza kandi wajuje gukosora bimwe mu bijyanye n'uburyo bw'imyishyuranire. Iyo tuvuga imyishyuranire, ubwo ni ukuvuga ngo ni kubakoresha uburyo bw'ikoranabuhanga cyangwa digital currency. Uyu mushinga ikintu cya mbere waje ufiteho intego ni ukugira ngo ukosore ikintu kigendanye n'imyishyurire mu buryo bw'ikoranabuhanga, kandi kugira ngo icyo kintu kigerweho baravuze bati reka abantu bose benshi ku isi tubafashe kugira ngo uyu mushinga bawumve, bawumenye kandi bawisangemo, kandi nta kiguzi. Ni ukuvuga ngo iyo bashyiramo ikiguzi hari abantu benshi cyane bari kuba bari mise, byashobokaga ko uyu mushinga batawumenya cyangwa se bawumenya ntibawuha agaciro, kabone nubwo bavuze ngo nta kiguzi hari n'abawimye agaciro nabwo kubera ko bavuze ko nta kiguzi, ariko bitandukanye n'iyo baza kuvuga ko none ikiguzi kirimo. Icyo ni ikintu cya mbere gikomeye bakoze kigaragaza yuko uyu ari umushinga waje kugira ngo uzakemure ibibazo by'abantu benshi igihe cyose intego zawo zizaba zubatswe neza zikagerwaho. Ikindi cya kabiri mu bituma uyu mushinga ugomba kuba wazagera ku ntego yaba uyu mwaka cyangwa se mu ntangiriro z'uwundi, kubera ko uyu nguyu wo nyine twamaze kurenga icya kabiri uriho urashira, ni ukuvuga ngo ikindi cya kabiri ni uburyo kwa timu igomba gukora ibishoboka byose kugira ngo imikoreshereze y'uburyo bw'aya mafaranga izaba ari uburyo bwizewe kandi bugaragara, hari icyo bise money laundering, uburyo buri kontrole bw'amafaranga mu ikoreshwa ndengamipaka ry'ibihugu. Ni ukuvuga ngo aho bavuga ko amafaranga nk'ayo nyine, urugero ni nko kuvuga ngo nk'ubu niba wohereza amafaranga kuri MoneyGram, West Union n'izindi nk'izo ngizo za Aliya zo mu France, icyo gihe ukabuzi neza ko ayo mafaranga aba afite uburyo ibigo by'imari mu bihugu like nk'ama bank nka central banks ziba zishobora kugira amakuru kuri ibyo bintu. Ibyo rero ni kimwe mu bintu kwa team ifiteho umukoro wo kugira ngo izabinoze bizagerweho, nabyo biba ari kimwe mu kintu kizatuma isi yose, ibigo bya leta, iby'abikorera cyangwa se kuvuga ngo nk'abakoresha za human resources management, ugasanga nazo wenda ziravuga ziti abakozi bacu tuzatangira tujye tubahemba muri ubu buryo bw'aya mafaranga. Ibyo birashoboka cyane.
Icyo ni icya kabiri. Hanyuma ikindi cya gatatu ni uburyo kwatimi igomba gukomeza kubaka kugira ngo haboneke amasoko menshi cyane yizewe kandi ya masoko afite ubushobozi bwo gusupplyinga community. Ni ukuvuga ngo agasupplyinga community kandi kuri good price cyangwa best price. Ni hahandi uvuga uti igiciro ndi bugurireho ndi buhahireho kiranampendukiye ni igiciro cyiza kandi noneho ukagikoresha mu buryo bugaragaza ko nyine uri kubona product nziza cyangwa bya bicuruzwa byiza ukeneye. Ikindi cya kane, ni uko kuba team igomba gukomeza kugaragariza icyizere kinini abayihanze amaso cyangwa abayikurikiranye, aribwo nyine ubwo buryo n'ubundi nari mvuzeho bw'uko igomba kubaka amasoko agaragara kandi afite icyerekezo. Ni ukuvuga ngo community ubwayo yamenye uyu mushinga, ubwayo niba uyu munsi hari abantu bari miliyoni zirenga 47 bayimenye, hari n'abandi buriya bawumenye ariko batawugiyemo kubera ko bakeneye kumenya niba koko ibya bintu abantu bagiyemo bizaba bizima, bya bintu abantu bagiyemo bishobora kugira icyo bigeraho. Ikindi cya gatanu ni ukuvuga ngo uko turi kubona ibigo izi kampani ziri kuvuka zishamikiye ku mushinga wa P Network, byibuze zigomba nazo gukomeza gukora zitaje ngo zikore umunsi umwe cyangwa se zikore icyumweru zihagarare. Ni ukuvuga ngo icyo bita durability mu mushinga ni ukuvuga ngo ese company runaka ije gukora ifite iyihe resources, ifite ubuhe bushobozi, ese ubushobozi irabukura hehe, management yayo yubatse ite. Ibyo bintu byose biri mu bintu bishobora gutuma uyu mushinga wa P Network ushobora kugira agaciro cyangwa ntukagiye bitewe n'iyo serivisi, bitewe n'iyo management. Ibyo rero ni kimwe mu bindi bintu muri urutonde rwacu twatekereje kubakoreraho ubushakashatsi cyangwa ubusesenguzi kugira ngo turusheho kumenya ngo uyu mushinga ni umushinga uri ku kihe kigero, umushinga bwoko ki mu buryo bwo kubaka community na riyo service mu byo ukora. Hanyuma ikindi cya gatandatu twibajije ni ukuvuga ngo kugira ngo byibuze uyu mushinga wa P Network ugombe n'ubundi gukomeza kugera kuri wa success, ni uko ugomba kuzakora ibishoboka byose ibikorwa iri kwatima iri ikora bikaba bitaba ibikorwa bizarakomeza kurambirana. Urugero kuvuga ngo uyu munsi abantu badafite KYC ukazasanga no kurinda bageze umwaka utaha n'undi urashize utaha nta KYC barabona, kuzasanga abantu wenda bakoze mining bose abatarabonye wallet cyangwa se pays kuri wallet, abo bose ibibazo byabo bikomeje kuba pending. Ibyo byose kuba team ni ibintu igomba gukomeza gutekerezaho kugira ngo muri ibintu 10 turi kuvuga uyu mushinga ukomeze uba ari umushinga uri uzagera ku ntego. Ikindi cya gatandatu twasesenguye cyangwa twibajije ni uko uyu mushinga mu byo wubatse hari hagomba kubamo imikoranire nyine mbere ho twabivuzeho mu buryo buri uburyo bugendanye no gukorana na public sector cyangwa se government, ariko nanone hari n'urundi rwego rwa private sector ubwo like aho tuba twinjiye mu bandi bantu bafite amahoteli, bafite ibigo by'indege, abafite amasoko, amakampani, inganda. Ibyo byose ni ibintu bisabwa kugira ngo iyi kwatimi ibiri kugirirwa icyizere kandi bifite ubushobozi bwo kugaragariza icyo twakwita ko ari ukuri kubyikora n'agaciro karambye. Ikindi kintu cya karindwi ni iriya GCV ivugwa. Iriya GCV ivugwa igomba kuzaba applique ahantu hose
ni hamwe nibavuge ngo bakoresha GCV ahandi bavuge ngo ntibayikoresha icyo gihe icyo kintu nikigerwaho ko atimika gishyigikira cyaba ari ikintu gitanze umucyo gitanze agaciro kuri uyu mushinga ku buryo n'umuntu wese utarawumenye azifuza kuwumenya kandi yifuze kuwukurikirana ikindi kintu cyamunani nuko ko atimu igomba guhora imurika ibikorwa bijyagezweho ukuvuga ngo icyo twakwita account day kandi ngira ngo accountability day kandi icyo cyo baragikora ntago tugiye kukibivuga nkaho kitaba ahubwo baragikora none ukuvuga ngo icyo kintu kugikomeza rero muziko buri gihe P day na P2 day 1 byose bijya bikorwa hagamijwe kugira ngo bamurike ibikorwa byagezweho n'ibindi byimirijwe imbere hanyuma ikindi cya cyenda nuko kuba team izarushaho kudesentraliza tuvuga ngaha ni uburyo bwo kwemerera abantu benshi gukomeza kugira ownership kuri uyu mushinga ni kuvuga ngo tubuye nk'iyi kampani y'abarundi yitwa CB niba ubu ngo baragize amahirwe bakabona iriya hackathon bakayitsindira cyangwa iriya P2Go yo muri Nigeria ni kuvuga ngo hagomba kuvuka n'izindi kampani nyinshi zifite ownership zigomba kuvuga ngo nazo zifite autonomy yo kuba zifite uburyo zikorana na P ibyo byose bizaba bikurura icyizere cya societe cya community nini kuri uyu mushinga hanyuma cyanyuma turiho dusoza cyacumi nuko iyi pay igomba kuzagera n'igihe ijya ku ma exchange cyangwa amasoko atandukanye kabone nubwo mu buryo bwumvikana neza pay igomba kuzabanza igakomeza kuba mu bucuruzi buri trade icyo bita commodities market cyangwa se ama malls atandukanye aho twavuga ko wenda imikoranire n'andi masoko like Alibaba Amazon n'izindi nkizo ziba zifite ubwo bucuruzi buri stable kandi bugaragara aho rero imikoranire y'ibyo byose izarushaho gutanga imbaraga n'icyizere ku buryo mu myaka nk'itatu iri imbere iyi pay yazabifite n'abantu barenga miliyoni bayirimo ku isi plutôt barenga miliyoni n'ijana ku isi bayirimo hanyuma kandi rero andi makuru wenda twavuga ko atari amakuru meza na makuru nyine byumvikana ko aba ababaje nuko hari abantu benshi bakomeje kwisanga bafite ibibazo byo kubura pay zabo ngira ngo nka OTC-GROUP murazi ko turi abantu benshi bageraho bakatuganiriza ibibazo byabo cyangwa se bakatubwira ibibazo bagize hanyuma mu bikomeje kugaragara nuko hari abantu bakomeje kwisanga pizabo zitari kuri wallet donc akaba yakoze migration zaranagiye kuri available balance uyu munsi yajya kongera kusura ya konti ye agasanga hariho zero noneho hatanagaragaza uburyo ubwo ari bwo bwose bumuha amahirwe yo kubanga mbese zagiye he zanyuze he donc gasanga aho hantu hari block ntago hagaragara icyo ni ikintu nyine kitoroshye kubera ko birumvikana biba bishoboka ko ari systeme yabikoze cyangwa se kuvuga ko ari abahaka babikoze byo byagorana kukurumva ubundi ari abahaka nyine bigenda mu buryo bugusigira transaction record zakozwe kukubwira ngo wakirizi usohorizi kuri konti yawe rero ibindi byo ntago ari uko biba bimeze iyo review iba iri closed nta kintu na kimwe wabonaho wahabwaho amakuru ni ukubona gusa ko zagiye kandi rero biba biteye impungenge ko ntibyoroshye nanjye ubwanjye ubabwira gutya hari pay zanjye nanjye zavuye kuri akawunti yanjye kandi itarakora na Kw'Isi. So zaragiye nandikiye na Kw'Isi team ndabikora rwose nk'umuntu uri professional muri uyu mwuga ariko kugeza uyu munsi nyine ntago Kw'Isi team yansubije. Kandi biri clear byari bifite record, bifite screenshot, bifite date byabereyeho nari requirements zose nazujuje. So bivuze ngo rero be careful ku bantu mwese muri uyu mushinga
nukwa ngo nyine nukubuzabwa impundu utabarutse kubera ko uyu munsi urabona hari incident ushobora kugera kuri konte yawe bikaba birarangiye noneho zirikana rwa rugendo maze mu imyaka hafi 3-2 irenga ukazisanga mu agency imwe gusa itumye utakaza umutungo wawe ibyo rero nukubikora ukomeza kwirinda cyane amalinki ushobora kwinjiramo wirinda cyane amagroupe utazi ushobora kwinjiramo ibyo byose birimo imitego ibitandukanye ikindi nukumenya neza aho ubika zirafunguzo nubwo tubika kuri email burya ntago ari sekirize cyane nta mutekano wajana kwija nubuhari ariko nyine tubabika by'amabura kindi so ikindi nakubwira nuko mining yo tugomba kuyikomeza neza cyane tuba gushimira rero ko wenda uba waranakurikiranye OTC-GROUP kuri aya makuru yose tuba tukugezaho hanyuma utarakura subscribe ugomba kuyikora nayo tuba tuyigukeneyeho nk'umuntu wamenye OTC-GROUP kamenya na PI kandi tuzi ko muri inshuti zacu mudukunda natwe turabakunda kandi amakuru yacu nakagaruka nk'uko twatangiranye uru rugendo turumaranye imyaka hafi 2 irenga ni nako tukwizeza rero ko amakuru yacu yo azakomeza ari akagaruka ciao ciao.